akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose buwembura imitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Reka tubasuhuze ndetse tubahe ikaze muri gahunda yacu y'ibiganiro isanzwe nk'uko mumaze iminsi mubikurikirana ndetse benshi bamaze kubimenyera. Ni gahunda ya Radio Rezi yo kubagezaho ibiganiro mu masaha ya kumanywa. Rero reka tubahe ikaze ndetse tunabasuhuze muri aka kanya muri amasaha ya saa 5 aho tugiye gukurikirana ikiganiro Umusore Mwiza. Dufite umutumirwa tuganiriza amaze kwagera, rero tumuhaye ikaze ndetse reka tumubwire ngo abasuhuze ndetse abibwire. Naho neza sinone karasanye Emmanuel. Arakoze cyane kutubwira, tubahaye ikaze mu kiganiro. Ngewe muri kubona uyoboye ikiganiro nitwa Dusabane Imana Ernest, nge tugiye gufatanya kuyobora ikiganiro. Reka tubabwire ko tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko itubwira ngo umusore yungukira iki mu kwitangira umurimo. Rero ni umurimo w'ibwirizabutumwa niwo tugiye kuganiraho, ariko ku ngingo y'abasore icyo bahamagarirwa. Rero nicyo tugiye kuganiraho. Reka tubanze duce bugufi dusenge hanyuma dukomeze ikiganiro. Turi mu ijoro tugushimiye ko wakomeje kuturinda, sinajya bugera rihabwa icyubahiro. Tubari ibyaha tugukorera duhe kumenya no kwizera. Tugiye kuganira ijambo ryawe, ari we uyobora kino kiganiro, tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane ku bari kudukurikira ndetse aho muri hose. Reka tukomeze tubahe ikaze, dutangire twibaza tuti ese ubundi mu bantu bahamagaye mu murimo w'Imana, abasore barimo cyangwa se ukoreye Imana, ni ngombwa kwikorera ukiri muto cyangwa unayikoreye ukuze nabwo byagira umusaruro nk'uko wagira ukiri mutoya? Umuntu aramutse akoreye Imana akuze nta musaruro waboneka kuko nta bushobozi, ariko umusore aba afite imbaraga, aba afite kuvumbura, kandi aba afite gufata mu mutwe n'ibyo yiga, kandi agomba no gusoma. Amaso ye aba ari masha, ntabwo aba ashaje. Nicyo gituma agomba kugira umusaruro munini cyane uruta umuntu ukuze. Murakoze cyane. Birumvikana ko n'urundi rwego rwose rushaka kugira aho rugana cyangwa se rushaka gutera imbere, ntago ari kenshi usanga bibanda ku bantu bakuru. Atari uko abantu bakuru ntacyo bashoboye, ahubwo nuko igihe cyabo cyo kumara, igihe bazamara muri uwo murimo n'igihe bazabyazwa umusaruro kiba atari kinini ugereranyije n'abakiri batoya. Ibyo bigatuma buri muntu wese ushaka kugira ngo agire aho agera yitabaza abakiri batoya. Rero mu gitabo cyitwa Intekerezo, Imico n'Ubumuntu niho bavuze ngo ubusore ni amahirwe, ngo buri muntu wese ukiri mutoya agomba kumenya yuko ubusore cyangwa se ubutoya ari opportunity nayo ikwiye kubyazwa umusaruro. Mbese mu bintu umuntu afite, mu byo agomba gushora, no kuba akiri mutoya nabyo ni ikintu gikwiye gukoreshwa kigashorwamo, navuga ngo ni imari abatunze. Noneho reka twibaze tuti ese umusore agira umusaruro, ariko se we nkuko ingingo yacu ibitubwira, mwebwe ko mufitemo inararibonye wenda ko mwatangiye umurimo mukiri batoya, ubu ngubu mukaba muri kugenda mwegera imbere, ni izihe nyungu umusore abona mu kwitangira umurimo? Iyo umuntu yitangira umurimo ari umusore, afata mu mutwe, aba afite imbaraga, yihanganira umuruho n'ibigoranye, afite umubyizi, yakwihanganira ahashuha, yagenda urugendo rurerure mu kanya gato
icyo akora cyose yakibyaza umusaruro, yakwiga ubuhanuzi akabufata, yakwiga indimi nazo akazifata, ku buryo umusaza ahubwo agenda yibagirwa ibyo yari azi. Ukaba rero ari inyungu kwakira ubutumwa bwiza kandi ukabubwiriza uri umusore. N'indimi iravuga ngo ngwino ugifite ubusore, ngwino ukiri muto, injira uzarindwa rwose. Yego, murakoze cyane. Iyi ndirimbo yo iravuga ngo injira ukiri mutoya, injira uzarindwa. Yego. Hano mu mubwiriza igice cya 12 umunyabwiriza yaranditse ati ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itari yaza cyangwa se itaraza, n'imyaka itaragera ubwo uzavuga uti sinejejwe nabyo. Iyo umuntu akuze imbaraga z'umubiri zigabanutse, ubushobozi bw'ubwonko butagikangutse cyane, iyo yitangiye umurimo w'Imana yagira umusaruro kubera yuko ntawe Imana itakoresha. Ariko ukiri muto ugifite imbaraga, nibwo Imana ibigukeneye cyane cyane ko mu isi nubwo wenda abantu batabimenya rimwe na rimwe, abantu urugamba rwo guhangana n'ikibi abantu bararurwana, abantu bahangana n'ikibi ariko mu nzira zitagera ku ntsinzi. Wenda mbaye nk'urugero, muzumva hari gahunda n'iza leta rimwe na rimwe zahaguruka bakabona yuko ubusinzi uri kugenda bubata abantu bari kugenda bononekara, inzoga zangiza ubukungu, bakabona mu miryango amakimbirane menshi, bakabona ubuzererezi buri kugenda bugwira, guta indangagaciro bakabona bimaze kuba gikwira, ariko biturutse ku businzi. Noneho kubera yuko nabo babibona kandi ku rwego runaka bafite inshingano zo kurinda abaturage no kubitaho, banabishaka batangira kampeni cyangwa se gahunda igamije kubwira abantu ngo nimureke inzoga. Ariko kubera ko hari iyo nyigisho iba ari nziza, ariko hari ikibura. Bwa mbere irabura umwuka wera kugira ngo igere ku ntego. Icya kabiri igamije gukumira ingaruka, kuko ubwiye abantu ngo banywe inzoga nkeya, n'ubundi amadini arabyigisha. Iyo amadini yigisha ngo abantu banywe inzoga nke, inzoga nkeya ntabwo ibaho, kuko iyo ubwari ikiyobyabwenge ikintu kiba gikeya bijyanye wenda bijyanye no mu mara. Noneho kubera yuko abantu bari kurwanya ikibi ariko bakakirwanya mu buryo bubi butateganyijwe, ikintu cyagenewe kuvanaho ikinyoma, ikintu igikoresho cyagenewe kurwanya icyaha ni ubutumwa bwiza, ni ukuri, ni ugukiranuka. Umuntu adakiranutse, umuntu atemeye ubutumwa bwiza, atemeye ukuri, nta kindi cyamubatura. Noneho rero mu rugamba rwo kurwanya ibibi, Imana ikeneye abasore nk'uko n'izindi ntambara zose abatoya aribo bazirwana kandi zikaneshwa. Rero kuri iyi ngingo twari turi kuvugaho, bivuga akamaro k'umusore mu murimo mu gitabo cy'ubutumwa ku basore mu cyigisho cyacyo cya 2. Umutwe wacyo uravuga ngo guhamagarwa kw'abasore. Haranditse ngo, ndakoresha iki cyongereza niho ndi gusoma, haruze ngo God wants the youth to be men of earnest mind, to be prepared for action in his noble work. Imana irashaka ko abasore cyangwa abakiri bato baba abantu bafite ubwonko bw'ubunyamurava, biteguriye gukora ngo bategurirwe gukora umurimo wayo wera, and fitted to bear the responsibilities, kandi bakaba bujuje ibyangombwa bibasaba ngo bikorere inshingano. God calls for young men with heart uncorrupted, strong and brave and determined to fight manfully
in the struggle before them, that they may glorify God and bless humanity. Imana irahamagarira abasore bafite imitima itononekaye, bashikamye, bafite umurava kandi biteguye kurwana imbaraga ikomeye, urugamba ruri imbere yabo, ndetse bagahesha Imana icyubahiro, bakaba umugisha ku nyoko muntu. If the youth would but make Bible the Bible their study, would but calm their impetuous desire and listen to the voice of their Creator and Redeemer. Abasore baramutse bafashe Bibiliya bakayigira ikigwa cyabo, cyangwa se baramutse bize Bibiliya, byabasha gucecekesha ibyifuzo byabo bibi, bikabashoboza kumva ijwi ry'umuremyi wabo n'iry'umucunguzi wabo. And they would not only be at peace with God, but would find themselves ennobled and elevated. Ntibyagarukira ku kubahesha amahoro n'Imana gusa, ahubwo byanabafasha kubaho batunganye kandi bateye imbere. Rero urumva ko Imana irabahamagara kandi irabashaka mu murimo wayo. Ni nayo ntego y'iki kiganiro, no kugira ngo tubusangire inararibonye ndetse tunasobanukirwe n'impamvu Imana ihamagara abasore. Ngira ngo wenda hari icyo mwakongeraho kuri ako kagingo, impamvu Imana ikeneye abasore mu murimo wayo, hejuru yo kuba wenda bafite amahirwe Imana yabahaye bashobora kubyaza umusaruro. Ndagira ngo wenda mugire ikindi mwongeraho, hanyuma twimukire ku kandi kagingo. Icyo twongeraho nuko aya magambo uri gusoma ari mu nama z'ibitaro umuzingo wa kabiri, aravuga ngo iyo abasore bacu bigaga Bibiliya byabororokije ibitekerezo byabo bigurumana, ntibagirana amahoro n'umuremyi wabo gusa, ahubwo nabo bagahabwa ikuzo n'icubahiro. Urukumva ko abasore baramutse bize Bibiliya, noneho bya bitekerezo byabo bigurumana by'ubupfu noneho byamanuka, maze iby'Imana bikaja hejuru, kandi bamara bagahabwa ikuzo kandi bagahabwa n'icubahiro. Iyo umusore ari umusore mwiza, mu gitabo cyitwa urugo ruhira harimo amagambo avuga ngo dukeneye abasore bazi iwacu bakaturuhura tutabatumyeho, tukeneye abasore twababona umutima wacu ntiwibwe. Iyo ubonye abasore rero abo bafite imbaraga Satani atarabigaruriye, ahubwo bakunda ijambo ry'Imana, kuko iyo bagiye gusoma niyo batagwaye amaso ntibashiramo amataratara, ahubwo bacafite ubwonko bufata kandi amaso yabo ni masha. Ubwo noneho iyo gihe cyabo kibapfanye ubusa, kibapfira ubusa nyine. Ubu hari n'igihe umuntu ashaka kuzakorera Imana ashaje, asigaye akaza ababazwa nuko yayikunze ari umusaza, akavuga ati koko ndayikunze ariko ndi kubona umusaruro wanjye uzaba muke, ati yawe uno butumwa nabwakiriye ndi umusore. Akaba rero abasore baramutse bakunze ijambo ry'Imana, hano muri iki gitabo avuga ngo bafata mu mutwe bakiga bagakunda ijambo ry'Imana, kandi babikora ari abasore bigatuma bahabwa ikuzo. N'abasome ibyaduka byo mu minsi y'imperuka kuri iyi paji. Haranditse ngo inshuro nyinshi kandi buri munsi hakagombye kubaho imyanya y'amahirwe ikagenerwa gusenga no kwiga ibyanditswe. Nubwo byaba ari gufata mu mutwe icyigisho kimwe, kugira ngo imibereho y'umwuka ishobore kugira iterambere mu mutima. Ijambo ry'agaciro ry'Imana n'iryo hame ngenderwaho ry'urubyiruko rushaka kumvira umwami w'ijuru. Abasore nibiga ibyanditswe babifate mu mutwe, babona uko bamenya ibyavuzwe n'Uwiteka. Nibiga ibyanditswe. Yego. Abasore nibiga ibyanditswe babifate mu mutwe, babona uko bamenya ibyavuzwe n'Uwiteka. Mwiyubakira igihome kibagose mwifashishije ibyanditswe, maze muzibonere ku isi idashobora kukiritura. Mufate ibyanditswe mu mutwe, maze Satani nabasatirana ibishuko bye, mumuhindukirane n'imbaraga muvuga muti handitswe ngo uko niko umwami wacu yasimbutse ibishuko bya Satani maze aramukira.
aramukumira. uvuga ngo kumira satani nta kindi wamukumiza n'ibyanditswe. Yego. Kandi abo basore ngo babifate hehe? Ngo bafata mu mutwe. Yego. Satani naho nabakurikirana avuga ko ari abe nabo bazamuhindukirira bamubwira bati handitswe ngo abo basore bazaba noneho basoma biga ijambo ry'Imana kandi ngo bazagira ubwenge bwinshi. Yego. Reka dukomeze n'akandi kagingo. Ese wenda nabaza ngo ko tubabona ubu ngubu cyangwa se hari abari kubabona muri iki gihe mubwiriza ubutumwa mumaze kugira imyaka yegeye imbere, mwatangiye ibwiriza ubutumwa mufite nk'imyaka ingahe? Kandi nari mfite nk'imyaka nka 20 irenga. Yego. Nari umusore ukomeye, umusore nyine ushobora kuba yarengaga, ariko nari mfite nk'imyaka 20. Mu myaka 20 umuntu aba atangiye kubaka ubuzima, ari kwibaza ati se nzagana he? Mwebwe mwabashije kugenza gute ko hari igihe hari umuntu wakira ubutumwa ukabona nk'umuryango ntibamwishimiye bakamurwanya kubera yuko ijambo riri mu itangire igice cya 3 Imana yavuze ngo nzashyirwa ngo hagati yawe n'uyu mugore, ari kubwira Eva, ari kubwira Satani ngo urwo rwango Satani yarukoresheje arwanya Imana n'abantu bayo, kandi kubakomeretsa ibirenge bidutsinsiye ni uburyo abantu bajya bakoma mu nkokora iyo bagiye mu murimo. Ibyo rero urwo rugamba Satani ajya rurwana, mwebwe mwabashije kururwana gute cyangwa se mwabirokotse gute muri icyo gihe, cyangwa wenda imiryango yabibafashagamo? Uko byagenze ubutumwa tumaze kubwakira, ubwo imiryango yabonye ko abantu sinzi uko babaye, ese uriya muntu agiye kubwiriza ubutumwa, ese ni ubutumwa bumujanye. Byari bikomeye ku buryo baradusekaga, ariko kubera ko twari tuzi ijambo ritubwira ngo bazakugarukira ariko ntuzabagarukire. Yego. Noneho iryo jambo rikadukomeza, bageraga no mu bantu babaramutsa bagaseka, bagakubita igitwenge bakaguseka. Ariko kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Yeremiya avuga ngo nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi bishimwa n'ubivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanje, bazakugarukira ariko ntuzabagarukire. Kandi nzakugira inkingi y'igihome gikingiye abo bantu, nabo bazakugwanya ariko ntibazakunesha. Ubwo natwe twari tuzi ko bazatugwanya ariko ko batazagira ute, ko batazatunesha. Ibyo byatumye rero baturwanya, ariko turabyihanganira. Hari n'umuntu wavuze ati reka ngende, icyo gihe nakiriye ubutumwa nari umusore, ngurisha inka, ngura agasete yo bita tekinika, nshiramo ibibwirizwa. Umuntu wacu umwe aravuga ati uriya muntu yagurishije inka none yaguze gasete, none ariko inka yipfushije ubusa, none yayijanye mu byiki n'ubura n'ubusazi, kanje kumushaka ningerayo iyo gasete ndayimena maze nyisandaguza. Ageze yasanga turi mu materaniro, nawe yakira ubutumwa bwiza. Amen. Urumva rero ko byari bikomeye. Ubundi ari igihe mwesi ibintu iyo bavuze ngo umuntu yapfushije ubusa, biba bijyanye no kudaha agaciro ibyo umuntu yakoze. Buriya hari imvugo zamamaye ariko njye mbona zigayitse abantu badakwiye guha agaciro, zagakwiye kuba zihindurwa. Abagabo benshi iyo bumvishe mu biganiro hano mu isi bisanzwe, buri munsi aravuga ngo ntabwo mwakora ntafashe icupa, batagiye mu kabari ngo anywe inzoga. Ariko nta kimara, nta kimaze ku rwego, usibye no kuba nta kimaze kuko ifite icyo itwaye, kuko abantu benshi barwaye umwijima, barwara imyijima ibarembya ibazahaza, biturutse ku nzoga. Abarwaye impyiko benshi niyo bituruka. Noneho nko mu gitabo cyitwa Kwirinda baravuze ngo akaga gaterwa n'inzoga, iyo usomye n'ubwoba buraza, akavuga ngo nk'abantu bacuruza inzoga, ngo abana babaye inzererezi, abagore barwaye umwijima, abarwaye ibifu, abantu bapfa, ubukene bwatewe n'inzoga, ngo urwo rubanza ruri ku bantu bacuruza inzoga n'abazikora. Noneho ugasanga umuntu afashe amafaranga wafashe uyakoresheje kugira ngo abantu bareke ibyaha, ayo wakoresheje kugira ngo abantu bareke kurenganya abandi,
kandi ubwo nibyo byitwa gushora mu ibwirizabutumwa. Warangiza ukumva ko ayo mafaranga yapfuye ubusa, ariko ukaba utagenda ngo ugende ubwire umuntu yagiye kugura inzoga izamutera umwijima ejo bundi akaba yarwaye, izamutera impyiko ejo bundi akaba yarwaye, iramutera gusinda akagera mu rugo rwe akaruvurunga, ntumubwire ko yapfushije ubusa. Ngira ngo ni ukudaha agaciro ukuri, usibye ko hari igihe Imana yigaragaza uwo muntu nawe ikamumurikira agasobanukirwa n'umucyo w'ukuri, nawe agakunda ubutumwa bwiza. Kuri ya ngingo twabanje tuvuga kare mu gitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa, ku bantu bibwira yuko bashobora kuzakorera Imana bakuze, bati wenda reka imyaka yanjye y'ubuto nyikoreshe ndi gushaka amafaranga, ndi gushaka ibindi bintu, nzakorera Imana nanjye maze gukora mundi. Njya mbona ababwiriza benshi ari abasaza. Hano umwanditsi yaranditse ati kuri page y'ijana muri iki gitabo, mu cyigisho cy'ijana, aravuga ngo ubuzima butangira umuntu amaze guhinduka. ngo I have just read the following incident. Nigeze gusoma iyi nkuru. An old man about 70 or 80 years of age was once brought to me as a monument of God's mercy. Ngo umugasaza y'imyaka hagati y'imyaka 70 na 80 yanjeho nk'icyitegererezo. I asked him how old he was. Noneho mubaza imyaka yari afite. He looked at me for a little while and then said in faltering tones. Noneho ngo uwo musaza bamubajije imyaka yari afite, yitegereza uyu mwanditsi nawe ati ngaramureba akanya gatoya, avuga mu ijwi rimwe amakaraza ati ririmo akababaro cyangwa se ririmo yavuganye agahinda. While the tear runs down his cheek. Noneho ngo muri icyo gihe yavuganye ikiniga, ariko anarira amarira ashoka ku matama ye. I expressed my aravuga ni checks I'm 2. He said I am 2 years old. Urumva ko yaragaragara nk'umuntu ufite imyaka 70 cyangwa 80. Aramubwira ngo ariko mfite imyaka 2. Noneho hepfo ngo I expressed my surprise and then he said. Noneho abonye ko ntangaye aravuga ati until 2 years ago I lived a life of dead man. Ngo kugeza mu myaka 2 ishize nabagaho ubuzima bumeze nko kubutabaho cyangwa se nari narapfuye mpagaze. Nyuma y'imyaka 2 ishize, mbere y'imyaka 2 ishize, nyuma y'imyaka 2. I never knew what is to live until I met with the life that is hid with Christ in God. Ngo imibereho nari mfite mbere y'uko menya ubuzima buhishanywe na Kristo mu Mana yari imyaka y'imfabusa cyangwa se igihe nabayeho. Icyo gihe kimeze nk'umuntu yapfuye, nari ndiho meze nk'utariho nk'uwapfuye, cyangwa se yari yarapfuye. Rero Imana ishaka ko ubuzima bwawe butaba nk'ubw'uyu musaza. Ngo wakubaza ufite imyaka umaze imyaka 80, utekereza usanga igihe cyose wabayeho wari warapfuye. Kandi koko yirebye hano igibona nese niba umuntu nta ntego y'ubuzima. Mu gitabo cyitwa ubuzima bufite intego aravuga ngo, haranditse ngo umuntu abariho iyo hari intego afite. Umuntu abariho iyo hari umugambi ashaka kugeraho. Ku buryo mbaje ngo mbese ubundi ubuzima ufite bukumara iki? Iki cyumweru urashaka kukibaho ngo ukore iki? Niba ntacyo ugiye gukora, ubundi icyo gihe kiba kimeze nk'igipfuye ubusa, kubera yuko nta mugambo gifitiye. Noneho ubuzima budafite intego buba bumeze nk'ubutariho. Noneho uyu musaza rero we ngo ataramenya ubuzima buhishanywe na Kristo, cyangwa se ubugingo buhishanywe na Kristo mu Mana, nubwo yari afite ntacyo bwari bumaze. Niba umuntu imibereho ari ugukora amafaranga akayanywera, ari gukora amafaranga akayasambanira, ari kuba afite amaboko, aho kugira ngo amaboko ayakoresha ibintu bifite umusaruro, akaba ari kurwanisha, agaterera ibyuma, akirukanka,
akiba ubwo buzima izo mbaraga nta kintu zazimaze wenda ari zicunze umutekano w'abaturage ari zitorera imizigo ari izisunika abarwayi ari izijya gucira abarwayi imiti ari izijya kuvoma ari izijya guhinga ziba zifite icyo zimaze mu isi izo mbaraga ariko ubuzima bw'ibyaha nta kiba bumaze ako gahe keza akaba karamupfiriye ubusa noneho ubwe mu mubwirize twasomye ngo ishimira ubusore bwawe ujye wibuka umuremyi wawe Imana irabizi yuko ubwo busore niwe yabuguhaye hari abantu benshi baba barabayeho mbere yawe cyangwa se muba mwarabeho rimwe ariko ntibagire amahirwe y'ubuzima nk'ubwo ufite noneho rero ni ngombwa ko ububyaza umusaruro kugira ngo utazabaho uri imburamumaro mu gihe cyawe noneho twibaze ngo ese wenda wamaze kutubwira uko byagiye bigenda ese niba mwatangiye umurimo wenda navuga ngo n'iterambere ry'igihugu ryari ritaratera imbere ni kimwe warushaga abasaza mwatangiranye muri icyo gihe mwibwiriza butumwa umusaza n'umusore binjiriye mu murimo rimwe batandukanira mwe nk'abari bakiri batoya naye mahirwe mwagiye murusha abantu bari bakuze icyo gihe mwinjiranye mu murimo umuntu w'umusore yabaga yaje kwinjirira kure akihuta kandi umuntu w'umusore niba ari ubufasha kubakira abakene yashyiragamo imbaraga zose kandi umuntu w'umusore yigaga ubuhanuzi akabufata ariko akabufata ari umusore ubwo rero umusaza ntiyakwiga ubuhanuzi ngo abufate kandi n'ibyo azi ariko byibagirwa ubwo noneho umusore akihanganira ahantu hashushe kandi umusore akaba ari umuntu ufata ijambo ry'Imana akarisoma ariko Pawulo aricaye yarakoze yitaga ku basore abasore ntabwo ari ukugira ngo wenda soma aya magambo iki gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa bavuga igice ipaje ni byakozwe n'intumwa icyigisho cya 34 kiravuga ngo umurimo wera hanyuma ipaje turasoma ni ya 212 yavuga ngo Pawulo ntiyibagiwe amatorero yari yarahanze igihe yabaga amaze gukora urugendo rw'ivugabutumwa we n'abari basubiraga inyuma bagasura amatorero bari barahanze bagatoranya abantu muri aya matorero bo gutoza kugira ngo babashe kwamamaza kugira ngo babafashe kwamamaza ubutumwa bwiza ibi byerekanye umurimo wa Pawulo ibi byerekeranye n'umurimo wa Pawulo bifite inyigisho y'ingenzi ku bavugabutumwa bo muri iki gihe guhugurira urubyiruko umurimo w'ivugabutumwa Pawulo yabigize umugabane umwe w'umurimo we ntabwo ari ikibazo bisome yabigize umugabane umwe w'umurimo we yabwirizaga n'abandi ariko urubyiruko kuko rufite umusaruro akaruhugura akagwigisha kugira ngo ruzakore byinshi noneho akaruhugura kugira ngo bazabwirize ubutumwa abigira umugabane umwe w'umurimo we wenda nsubiremo kino gika neza kugira ngo abantu turi kumwe babyumve neza aravuze ngo ibi byerekeye umurimo wa Pawulo byerekeranye n'umurimo wa Pawulo bifite inyigisho y'ingenzi ku bavugabutumwa muri iki gihe ubwo ababwirizabutumwa muri iki gihe ubwo twigire kuri Pawulo icyo yakoraga ko yitaga ku rubyiruko natwe ari urubyiruko tugwiteho tugwigishe kuko ruzakora byinshi ngira ngo niyo mpamvu n'iki kiganiro nacyo kiriho ubu turi gukora umurimo nk'uwo Pawulo nawe yakoraga guhugurira urubyiruko umurimo w'ivugabutumwa Pawulo yabigize umugabane umwe w'umurimo we kuko ntabwo ahoraga abwiriza urubyiruko buri gihe bwonyine ariko yabigize umugabane umwe w'umurimo we mbese ubwo mu nshingano niba tugomba kwigisha ababyeyi tukaba tugomba kwigisha abashyitsi tukigisha abantu bari mu madini yayobye kugira ngo basobanukirwe n'ukuri abari mu itorero bamaze kwemera ubutumwa bagifite ibyaha nabo tukabigisha kwivugura bakabireka bakareka ibyaha ntibadindire bakaza mbese ubundi hari ikintu cyitwa kuyoboka inzira y'ukuri ariko ntuyikomeze ariko hari umuntu ugenda agahagara mu nzira y'ukuri akatindaho uhagaze mu nzira y'ukuri
ntukomeze ntugende Yego. nabwo ntabwo wazagera ntabwo wagera iyo uruguje ivugurura rero ni ukugira iyo ugeze mu nzira y'ukuri ubusabwa kugenda noneho Yego. ni handi bavuze ngo mugire umwete Yego. noneho kandi ngo ukomeze icyo ufite ariko ntabwo babwiye umuntu udafite icyo afashe ngo anagikomeze kuko nta muntu wakomeza icyo adafite noneho uwageze mu kuri nagukomeze kandi agushikamemo anagende kandi agende komeza hepfo aravuze ngo yajyanaga nabo mu ngendo z'ivugabutumwa maze muri ubwo buryo bakagira icyo bunguka cyabashoboza kuzuza inshingano y'ubuyobozi nyuma yaho Pawulo yajanaga bari abasore akabajana mu ngendo kugira ngo noneho bamwigireho hanyuma noneho bazakore byinshi Pawulo adahari noneho kugira ngo bazayobore itorero nabo bazaba intumwa bazaba bakuru b'amatorero ariko Pawulo yajanye nabo mu ngendo noneho Pawulo aravuze ngo igihe yatandukanaga nabo yakomezaga kumenya uko umurimo wabo ugenda kandi inzandiko yandikiye Timoteyo na Tito ni ibihamya byerekana ukuntu yabifurizaga cyane ko batera imbere ko batagumya kudindira ko bagumya kuba hahandi ngo abasore ntibagomba kuba batangizi gusa ahubwo bagomba kwakira ubutumwa bwiza ntibabuhagararemo gusa ahubwo bagakomeza bakiga bakamenya ubuhanuzi bakamenya ibiriho kandi bakabwiriza ubutumwa bwiza bagashikira za ntumwa cyangwa bakarenga za ntumwa zagize ute zababwirije no mu buzima busanzwe no mu buzima navango bw'igihugu cyangwa se bwese muri rusange imirimo myinshi bikorwa n'urubyiruko niba usanga mu isi niba usanga ari abahanzi niba usanga benshi bakina amafilime abandi ari abasirikare abandi ari abapolisi niba bashinzwe umutekano urumva ko izo nzego zivanye mu isi ugashyiraho abandi bakuru gusa ugasigara undi abasaza benshi basanga mu nama zifata ibyemezo bayoboye ibigo runaka ugasanga nibo bari mu nteko nshinga amategeko ariko abayashyira mu bikorwa no kugira ngo amategeko agende neza ashoboke ni uko bagomba gushyiramo imbaraga z'abasore noneho rero birashoboka ko wenda abasaza bayobora itorero birashoboka ko igiterane cyahamagaye bakigisha ariko ntabwo abasaza bakora amavuna yose ntabwo bari ba mu makorari ntabwo ari bakwandika ntabwo ari bakora ku byuma by'ikoranabuhanga cyane ko byinshi biba byaraje batagishoboye kubikoresha wenda n'ababyize hari biba byaraje bikabasiga bakabyibagirwa rero uruhare rwabo urumva ko narwo rurakenewe noneho ntabwo Imana yabahohoteye igihe ivuga ngo ugiye buka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo noneho twibaza tuti ese muri iki gihe hari wenda tugane no ku bandi bantu usanga kenshi abitangiye umurimo n'ababonetse bimera nk'aho iyo bavuze ngo ni abasore ugasanga abasore bitanze ni igitsina gabo abenshi bashiki babo bikamera nk'aho batabirimo ese ni ubuhe butumwa mwabwira mwebwe mutangira mwari abasore gusa cyangwa n'abakobwa muri iki gihe nabo baritangaga ese bitanze bakora gute cyangwa se mwabagiriye inama abakobwa bari barimo abagore bari barimo kandi bakoze umurimo ukomeye ubwo rero bakoze umurimo ukomeye kandi n'ibi bitabo dusoma nk'ibi ni umugore wabyanditse noneho ariko abo bakobwa babwirije ubutumwa na n'uyu munsi bamwe baranabwiriza kandi n'abaririmbyi ariko ndetse ngo bo bazakora n'umurimo ukomeye cyane kuruta abagabo ngira ngo iyo dusomye ibitabo ndumva ari nka kiriya cyitwa kubwiriza ubutumwa baracyo bakivuzemo ariko iyo dusomye inshingano y'umugore mu rugo biravuga ngo iyo umugabo yagiye niba yagiye no mu gihugu cya kure umugore akigisha abana bakaba abakristo nabo bakagira imibereho itunganye nawe aba yakoze umurimo nk'uw'umuntu wagiye mu gihugu cya kure kuko naho ngaho mu muryango ni kure hashoboka kuko umuntu nawe yahazimirira akantu kamwe rero kandi ngo tutaharenga ndebera ko ari igitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa icyo wari ugusoma ariko mu kinyarwanda kubwiriza ubutumwa mu kinyarwanda kanze ndebe ko ihari ni icyatsi kibisi urakibona ntabwo bazagarukira
mu kubwiriza cyangwa se mu guteka no kurera abana gusa, ahubwo bafite umurimo ukomeye cyane. Bagomba gusoma kandi turabafite. Ikibazo ni ukwitinya, ugasanga bisuzugura ariko kandi bashoboye, kuko umuntu aramutse ubutumwa bubwirijwe n'abagabo gusa, ntabwo soma Luka igice cya 8, turongera tujya no mu Bafilipi turebe 8, Luka 8 igice cya 1 umurongo wa 1. Kaze basome. Hasomye. Luka 8 umurongo wa 1. Yesu yakoze umurimo w'Imana ari kumwe n'abagore. Aravuga ngo abagore bafashaga Yesu. Hanyuma ajya mu mudugudu n'ibirorero yigisha, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ari kumwe n'abigishwa 12. N'abagore bamwe bakijijwe abadayimoni n'indwara, barimo Mariya witwaga Magadalena urukanywemo abadayimoni 7, na Yohana mukakuza igisonga cya Herode, na Suzana n'abandi bagore benshi babafashishaga ibyabo. N'abagore benshi bafashishaga iki? Ibyabo. Ubwirije ubutumwa rero utagira abagore ntabwo wabushobora. Mwese ubundi niba ikintu abantu bagomba kumenya, hari ibintu mwese usanga abantu badashaka kumva, ariko ngira ngo none inyigisho ya Satani kumva ko hari ikiciro cy'abantu runaka kidakenewe. Mu isi abantu bagiye bumva ijambo igihano cyajeho umugore ahanishijwe muri Edeni kubera kumvira inzoka ngo umugabo azagutwara, bahita batekereza ko ubwo azatwarwa nta gaciro afite. Nacyo nayo ni imyumvire mibi, kuko uvuze ko nta gaciro afite ntago watwara umuntu udafite agaciro. Amaze iki? Nose umutwara ubu ngubu tuvuge ko mu gihugu gifite umuperezida kiramutse nta baturage, abaperezida ntabwo abaperezida udafite igihugu, ntago waba umugore, ntago waba umugabo nta mugore. Noneho nutekereza yuko ubwo Bibiliya bivuze ngo umugabo azagutwara, nawe nutaba umutware ngo ugene ibyangombwa bikenewe mu muryango, ushyireho igenamigambi, umenye yuko icyo gihe nawe utari umutware. Ntabwo umuntu aba umugabo iyo agiye mu kabari. Hari ingeso abantu bavumba, ariko ntekereza ko ari Satani wayizanye, kuko niba bazanye inzoga ngo nta mugabo warara atagiye mu kabari. Ariko ikintu ugomba kumenya, iyo uri mu kabari icyo gihe ntabwo uri umugabo, kuko nyirakabari si umugore wawe, ahubwo umuntu aba umugabo iyo ari imbere y'umugore we. Noneho mu kabari uba uri umukiriya, niryo zina rikwiriye umuntu, aho uri umukiriya cyangwa se ari umunywi. Noneho iyo mvugo muzayikosore, muziye muvuga ngo nta munywi bwakwira atagiye mu kabari, ariko bure kugira titre ikwiriye umugabo, kuko umugabo ni uw'imigambi, ni ufite igabo nyine, ni ukora ibikorwa bya kigabo. Ari nicyo gituma hari igihe bavuga ngo umuntu ashobora gukora ibikorwa bya kigabo nubwo yaba mu bijyanye n'imiterere kamera atari umugabo, wenda ari umugore akakora ibikorwa bya kigabo. Ngira ngo mwarimu ugiye kuturebera wa murongo. Reka turebe Abafilipi n'umara tujya no muri iki gitabo. Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 3. Igice cya 4 umurongo wa 3 aravuze ngo kandi nawe uwo dufatanyije umurimo by'ukuri, ndakwinginze ujye ufasha abo bagore kuko bakoranaga nanjye, bakamfasha kurwanira ubutumwa bwiza. Ubona Kerimeni n'abandi bafatanyaga nanjye, amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Urumva aba bagore hari abafatanyije na Yesu, hari n'abandi bafatanyije na Pawulo, hari n'abandi bafatanyije n'abandi mu ibwirizabutumwa mu gihe cya 7 cy'itorero rya Laodikiya, harimo n'uyu nguyu Elena White twari turi gusoma ibitabo bye, ndetse n'ikingiki kivugabutumwa nacyo kirimo. Ariko ngo amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ubutumwa bwiza. Burya abagore babereyeho kurwanira ubutumwa bwiza. Icya mbere, abagore bazi kuvuga, kubagira n'amagambo menshi aruta y'abagabo, bagira impano yo kuba babasha kuvuga ibintu byinshi no mu gihe gitoya, kandi inkuru ntirara ku munwa barara bayivuze. Kandi ngo abagore bamamaza ubutumwa baba benshi,
umwami yatanze itegeko abagore bamamaza ubutumwa baba benshi kandi twumvishe ngo amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. noneho reka turebe muri iki gitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa maze twumve uko babivuze. Bibiliya igomba ku nangaha kanze ndebe ko ari aha, reba ko ari ndebe dusoma. yego ngaha abagore mu murimo w'ivugabutumwa. yego Muri iki gihe cy'amage Uwiteka afite umurimo. Paje ni 359. Aravuze ngo muri iki gihe cy'amage Uwiteka afite umurimo ugomba gukorwa n'abagore n'abagabo. Muri iki gihe cy'amage bashobora guhagarara mu myanya yabo muri uwo murimo kandi Uwiteka azabakoreramo. yego Niba basobanukiwe neza n'inshingano yabo kandi bakemera gukoreshwa n'imbaraga y'Umwuka Wera, bazagira ubwitonzi no kuzuza ibisabwa muri iki gihe. Bazagira kansubiremo gatoya. Niba basobanukiwe neza n'inshingano zabo kandi bakemera gukoreshwa n'imbaraga y'Umwuka Wera, bazagira ubwitonzi no kuzuza ibisabwa muri iki gihe. Umukiza azamurikishiriza abagore umucyo uturutse mu maso he, kandi azabaha imbaraga zisumba iz'abagabo. Mu miryango bashobora kuhakora umurimo abagabo batashobora. Uwo murimo ni umurimo ukora ku bugingo bw'imbere mu muntu. Bashobora kwiyegereza imitima y'abantu abagabo batashobora kugeraho. Umurimo wabo urakenewe cyane. Umurimo w'abagore urakenewe. Yego. Noneho rero urumva ko aba bagore bagomba gukora uwo murimo kandi ko umurimo ukenewe wabo kugira ngo noneho bazabashe kubwiriza buno butumwa bwiza. Yego. Ariko icyo twari turiho n'abo basore nubwo abagore nabwo tubagiyeho, ariko kandi bababyeyi nibo babyaye babasore. Ngira ngo n'umusore kugira ngo burya azabwirize ubutumwa bwiza, burya umubyeyi yaramureze neza, burya biba byiza cyane bikamufasha, kuko Timoteyo yari afite nyina na nyirakuru, ubu Kristo yabukomoye kuri bo, agira amahirwe yo gukorana na Pawulo, noneho Pawulo amushishikariza gusoma ibyanditswe. Yego. Reka wenda tunababwire ko n'abagore beza n'ababyeyi beza bava mu bantu muri abo bakobwa baba baritangiye barabonye agaciro k'umurimo bakagakora. Noneho iyo bageze mu nshingano z'ababyeyi cyane ko wenda bagera nyinshi, hakaba igihe batabonye umwanya wo gusoma, ariko iyo basomye hakiri kare ubwo bumenyi babwifashisha mu kurera abana babo. Iyo dusomye nko mu cyigisho mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi bari kuvuga amateka ya Mose umurimo we yawugezeho kubera ko yateguwe. Noneho ngo igihe nyina yari abonye ko agiye kubyara, ngo yasomye amateka y'Abisirayeli n'amabwiriza Imana yaragiye ibaha. Wenda sinavuga ko yabisomye, ahubwo yagiye akurikirana ayo mateka akayamenya. Ariko ngo yari yize neza ubwo buhanuzi bw'igihe bazamara, abona ko uwo mwana ugiye kuvuka ari uzaba umucunguzi w'Abisirayeli. Ubwo buhanuzi kubwiga akabukurikirana. Abenshi muri iki gihe usanga bavuga ngo ubuhanuzi nibwo kwigwa n'abagabo, ngo ibi bikomeye nibyo kwigwa n'abagabo, nyamara ntibibuke ko bafite itorero bagomba kwigisha. Kumwe abana babaza utubazo twinshi n'ibyinshi bakabisubiza nabi, bagasubiza abana babasondetse. Uwo mwana uko ibyo ngibyo umubwiye akazabigenderaho, akaba ari afata. Igihe cyazagera yayoba ukibaza ahantu yabikuye, nyamara ntibuke ko ari we wigeze umuyobya kera mu gihe yarabikubajije. Rero reka tubashishikariza kugira ngo ubwo bari guhamagara abasore kugira ngo bitangire umurimo, namwe mugerageze, n'abo bakobwa n'abo babyeyi n'abakiri batoya b'abasore n'abakobwa, nabo bumve ko umurimo nawo ari uwabo. Noneho ubwo bafite impano yo kuba bashobora kuvuga igihe kirekire bakanavuga byinshi, Imana yubahaye ifite impamvu. Nta mpano Imana igitanga ibizi yuko itazakenerwa. Iramutse ibonye ko iyo mpano itazakenerwa ntabwo akwiye kuyitanga. Ubwo rero ayo mahirwe mwayagize, mukaba mushobora kuvuga, mushobora gutanga ubusobanuro, mukamuganiriza abo bana,
ni mu bigisha ibyiza hakiri kare. Uko kuri mu kubakundisha, niba gukunda bakakugenderamo, namwe muzishimira kuvuga ngo ndi hano nawe wampaye. Mu gihe Imana izaba iri guhamagara imiryango ibaha ingororano zabo, ariko we kubaho ngo wifate uko wiboneye. Umugabo yakora umurimo w'Imana, ariko ntabwo yakora uruhare rwawe. Nanakora azakora urwe, hanyuma urwaye urusigare n'ubu utararukoze, Imana izakubare nk'umugaragu w'imburamumaro cyangwa se nk'umuja w'imburamumaro. Noneho reka twibaze muri iki gihe, ese muri iki gihe abasore mubona bakangukira umurimo kuri rwego, cyangwa se harabura iki? Uko mwumvaga mukunze n'ubu ngubu mubona ariko abakiri bato bimeze, cyangwa mubona bitandukanira he? Ubwo rero abasore ntawaveba abasore, ahubwo Pawulo guhugura urubyiruko yabigize umugabane w'umurimo we. Se twabyumvise? Burya hari abasore urabona niba tumaze nk'imyaka 30 muri buno butumwa, igihe twari tumaze kubwakira hari abavutse icyo gihe, ubu nabo barubatse. Ariko igihe twabahuguraga ari abana, ubu n'abakuru b'amatorero. Tekereza guhugura umwana mutoya, maze nawe akazaba umukuru w'itorero nawe ukiriho, akaba intumwa nawe ukiriho. Ubu twarabahuguye turi kubabwiriza. None abasore bamwe bari mu mahanga, kandi ibyo bashoboye twebwe ntitubishoboye. Nibyo cyangwa se bigenda bigaragara. Ubwo sinakwiye kuvuga ngo runaka, ahubwo nawe urabizi. None se niba haruzi kuvugana n'umuzungu, akabazi nk'izi ndimi nkawe kuri umwana nyine ko tutangana, ubwo se urukumva kuri guhugura urubyiruko ntiruzihugura, ahubwo bisaba kugira ute kuruhugura. Kandi twavuga ngo abasore ntibabayeho, ahubwo turabafite. Icambere, bamwe bakiriye ubutumwa tubahugura, tubajana mu gacaca cyangwa se mu gitari tukabahugura, cyangwa abagenzi bacu bakabahugura. Uyu munsi n'abakuru b'amatorero. Ikindi bafite abagore, ubu nabo bitwa abagabo, kandi bari abana. Noneho burya uko baraba aba bakuru b'amatorero b'abana bo twahuguraga mbere, uko twabahuguye, ubwo bamaze kumenya ubwenge, nibagumye bahugure b'abana bandi batoya. Kubera yuko nta muntu uhabwa pasiyo akiri mu murimo w'Imana akiriho, ubwo muzakomeza gufatanya, mukomeze muhugure n'abandi, murabwire ati dore ibyo twabakoreye mukiri bato byagize umusaruro, dore muho mugeze, nimuze dukomeze dufatanye dushake n'abandi bari bakingana nabo. ngira ngo uko bigenda, uko abantu bakurikira amakuru y'umurimo n'ibwirizabutumwa n'abakurikira amakuru mu isi, ubona yuko ubutumwa bwiza burushaho kugenda bukenerwa cyane. Uko njye nkurikiye, iyo urebye ku maraporo n'amakuru n'amatangazo agenda asohoka, ubona ko imiryango muri iki gihe irasenyagurika cyane, kandi nta kindi kintu cyarwanya amakimbirane yo mu ngo kitari ubutumwa bwiza. Ngo abagore bamenye uko bakwiye kwifata, abagabo bamenye ko bakwiye kwifata, bamenye n'uko bakwiye korera abana babo, kugira ngo abana nabo bazavemo abagabo. Noneho rero abantu batigishijwe ukuri, murumva yuko ari ikibazo. Ndumva ari indirimbo abajyaga barimba ngo tekereza abantu baririye ku meza yawe, barimbutse utababwiye ukuri, cyangwa se uwo mwakoranye, cyangwa se uwo mwagendanye ku kazi. Biba bibabaje iyo ubonye inshuti yawe nayo yakoze bya byaha, wenda birayifungisha, wenda birayihombya, imishinga yayo igapfa, ariko azize kutamenya ukuri. Icyo gihe kiba ari igihombo, ariko nyine wakwakira kubera yuko cyabaye, ariko mu by'ukuri bikaba bitari bikwiriye. Rero reka twibaze tuti, none kuko ababyeyi bamwe barahuguwe, bari no mu murimo, bari no kuwukora, ariko n'ubundi ibirere bishyashya n'imyanya ihagazemo ubusa iracyahari. Hari abasore bari kutwumva, hari n'ababyeyi bari kutwumva, n'abandi bantu bashobora guhugura, wenda mwatangiranye umurimo, ababakurikiye n'abandi bose
ndagira ngo mubabwire ugire ubutumwa mubagenera kubera ko turi hafi no kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. umurimo w'umukristo harimo amagambo avuga ngo igihe abasore bakiri ku ishuri yego bagomba gukora umurimo w'Imana. yego Igihe bazaba bavuye ku ishuri yego bazajana ubutumwa bwiza mu birere by'isi, yego kuko bazabasha kwihanganira ibyo birere bishuha, yego kandi bazabasha kwihanganira gufata indimi vuba. Suri kubyumva? yego Ariko ntabwo bafata umugabo umusaza w'imyaka 65 yego umujana mu bihugu aje gufata indimi. Ariko igihe n'abari ku ishuri nibiga ishuri, muri cyo gitabo baravuga ngo ntibakwiriye kuremererwa n'urutonde rw'amasomo. Yego bagomba kwiga bakamenya umumenyi, yego baba biga bakiga neza za ndimi bakaziga nk'uko Wikirifi yigaga indimi kugira ngo nihagira umuntu uja kuyobya abantu abinyujije muri za ndimi azabe yabimenye. Nuvuga ngo umunyeshuri uriho wakunze ubutumwa bwiza, yaba umukobwa yaba umuhungu, icakurikirana gikurikirane neza. Aho Imana izamuhamagarira kuja ntahazi, hagira azaja mu Buraya, hagira azaja mu Buhindi, hagira azaja no mu bindi bihugu. Noneho rero yige za ndimi azige neza, noneho bizamugirira umusaruro, bizamugirira akamaro, kandi noneho n'Imana izamwitabaza. Ubwo bisobanuye rero ngo aba basore kuko bakiriye ubutumwa bwiza kandi bakaba bari ku ishuri cyangwa bari kwiga n'ibindi, ariko bamenye ko Imana ibakeneye. Muri icyo gitabo cy'inama z'Itorero umuzingo wa 2 harimo amagambo avuga ngo uje ujana umuco aho uja hose werekane ko uri umuntu ufite umugambi, yuko utari umuntu utazi icyo ukora, ukurwa vuba n'ibitekerezo by'inshuti mbi. Ntugashidikanye gukorera umwami wawe. Ubwo ni abasore byabwiraga. Ntugashidikanye gukorera umwami wawe ubitewe yuko wakora akarimo gato, uje ukora akarimo gato ushoboye kandi ukiranutse, kuko Imana izakorana n'umuhati wawe, izandika izina ryawe mu gitabo cy'ubugingo. Amen. Urumva rero ko abo basore nibiga bakiga bwa bumenyi bwo ku ishuri, maze bigakurikirana n'umwuka wera akababamo, maze noneho bazakora byinshi biruta iby'aba basaza bari gusaza. Ariko turamutse dushaje tutagira abo basore, mu kukwagira inka zitunguka zashira. Urumva uko hari ikintu kiba kidashoboka mu isi, ubundi umuntu ukimara kuvuka byanze bikunze bazanasaza. Noneho rero uko bwo hari abari gusaza, nihabe hari n'abari gukura baje mu cyimbo cyabo, kugira ngo uko basaza, kuko buriya mu Kinyarwanda baravuga ngo ubwenge bumeranye imvi buramira ibyasagutse. Hatazagira umuntu utekereza ngo nyamara nza kuba narakoze neza. Ubu ngubu hari amahirwe yo kuba wakora neza kugira ngo utazicuza. Rero reka tugane ku musozo. Ikiganiro cyacu twaganiraga ku ngingo itubwira ngo ese umusore ni gute yakwitwara mu murimo cyangwa se yungukira iki mu murimo w'Imana. Mwumvise ko harimo inyungu nyinshi, harimo kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, harimo kubaho ubuzima bufite umumaro, ntubeho wicuza, ukigirira akamaro. Noneho nibwo buryo bwiza bwo kurwana n'ikibi, kuko muri leta bashyiraho amategeko, bagashyiraho inzego zishinzwe umutekano, bagashyiraho ubugenzacyaha, bagashyiraho ubutasi, kugira ngo abagizi ba nabi batazabona aho baca. Ariko ntabwo leta yashyiraho polisi izajya hagati y'umugabo n'umugore kugira ngo batarwana baticana nijoro. Ariko ubutumwa bwiza ubuhashyize, umugabo akabwakira, umugore akabwakira, yamenya yuko urukundo ari rwo rwabahuje, akamenya agaciro k'umugabo we, akamenya agaciro k'umugore we. Noneho ubwo uwo muryango ukubakana, rya somo rivuga ngo ababiri baruta umwe rigasohora, kuko ngo iyo baryamye barasosorekirwa, ntibabeho bafatana ahubwo bakabaho bafatanya. Noneho ubutumwa bwiza butandukanye n'amasomo asanzwe. Umuntu yiga kubarura imari, akiga gucunga umutungo, ariko uwe ukamunanira, ku buryo umukozi bahemba neza, umukozi uhembwa amafaranga bavuga ngo ni menshi, no muri sosiyete nawe akaba bizi ko ari menshi, ariko ugasanga niwe urya ruswa, niwe udashaka gutanga serivisi atongereyeho ruswa, kandi nawe abizi ko hatowe amategeko n'ubugenzacyaha buzamufata.
bakamufunga azize ruswa itangana n'umushahara w'ukwezi kumwe, kandi mu rugo bagasigara bababaye. noneho mu rugo bakababara akajya gusaba imbabazi, ariko nawe abizi yuko yanananye. Icyo ni icyuho giterwa no kutabigira ubutumwa bwiza mu mutima wawe. Noneho aho ngaho nibwo umuntu yiga ubuzima, akiga ubutabire, akiga imibereho y'abantu, ariko ugasanga yishwe n'indwara we ajya avura kubera ko yananiwe adashoboye kuyirinda, kubera yuko uburyo bamwigishije ntabwo ari uburyo bukora ku mutima, nta mwuka wera urubirimo, ni ubumenyi busanzwe. Kandi abahanga murabizi neza ko iyo bari gutanga igisobanuro cy'ubwenge ni inararibonye cyangwa se ishyirwa mu bikorwa ry'ubumenyi umuntu yungutse. Uwize ko itaba ari ribi iyo ataryirinze, bwa bumenyi ntabwo buba buraba ubwenge. Uwize ko inzoga ari mbi iyo akiyinywa akarwara umwijima, bwa bumenyi buba butaraba ubwenge. Buba ubwenge iyo bubashije kukurinda, kuko biravuga ngo ubwenge ni bwiza buruta ifeza, buruta izahabu, burusha agaciro cyane ibuye rya marijani. Kuko ngo dore akamaro k'ubwenge n'aka ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ufite. Iyo butabashije kukurinda rero ukajya mu bibi ntibugukumire, buba butaraba ubwenge, buba bukiri ubumenyi. Rero reka tugane ku musozo, duce bugufi, dusenge, hanyuma dusoze, ariko tubakomeze kubararikira n'ibindi biganiro tugenda tugira ni ku masaha ya 3, 5 ndetse na 8. Mu masaha ya kumanywa ibyo biganiro bikaba bica kuri Radio Rise buri gihe. Twazo turi kumwe na Karasanyi Emmanuel, rero niyo twari turi kumwe, ngewe nitwa Dusaba n'Imana Ernest. Uyu ni umusozo w'ikiganiro cyacu, reka dusenge dusoze. Dusenge. Turagushimira Data wera udukunda uri mu ijoro ry'izina ryawe rihimbazwe. Waturinze ndetse watwigisha ijambo ryawe, yatwerekaga inyungu umusore akora mu kwitangira umurimo. Turagusabye kugira ngo uduhe kugira imbaraga n'ubundi, turinde gucogora ubwo duhanganye n'ikibi, tukirwanye dushikamye, maze ubwo ugiye kuza uzadukira mu buhamya bwawe. Utwiyobore muri byose, gahunda zose ziyoborwa nawe, ibyishimo by'ukunda ari byo mu izina ryawe Yesu. Amen. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, buwembura imitima yari yarabye, bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi n'ivugurura bwaje bukenewe rwose, ivugurura iyo rigeze mu mutima riga ibyaha byari byibasiye umuntu, ubwo imibereho igahinduka misha, hashingwa umushinga wo kunezeza abandi.